Jans Show on Lemigo TV of Go. Ikijumba cy'umuntu barapfa baramuhamba kubera uburyohe bwacyo kiragahora ku meza. Ladies and gentlemen, thank you very much for watching the Ramjan Show. Are you okay? Are you fine? Are you finding or you are just sleeping there? Thank you very much for your time. Thank you very much for watching the Ramjan Show. Kandi murakoze cyane. Merci beaucoup de prendre votre temps pour regarder l'émission de Ramjan Show. Vraiment, c'est l'émission de comédie, bien sûr. Je suis vraiment smart. I am smart, but not smartphone. I'm a smart boy. Yes. Thank you. Nari mbakumbuye, serious. Hari igihe nyambakumbura. Nanjye si okay, reka mbasuze. Yawe. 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 Ikaze amajyepfo amajyaruguru uburengerazuba uburasirazuba abadukurikiranye bari mu Rwanda birumvikana rw'imisozi igihumbi hari n'abantu bari ku nkengero z'u Rwanda le pays limitrophe du Rwanda là-bas au Burundi nizere ko mumeze neza abagabo ngene ndabizi ko mumeze neza mugabo aba le congolais j'ai des Bukavu là-bas, de Goma, vraiment. Mungu abariki sana, muna kamata wakati yenu, muna ikala kisha muna tazama hii programme, vraiment Mungu abariki. Asepele mingi, sokoyo, nangai. Abari muri diaspora namwe ndabizi ko kuri YouTube mwarangije kwandikamo The Ramjan Show on Lemigo TV ubundi mukaba muri kureba The Ramjan Show right now. I love you so much, of course, and God loves you so much. Tumasigiye tubwira abantu ngo hari impano zirahari mu Rwanda, hari impano za comedy. Believe me, Rwanda, we have comedians. Arabana nagiye nganira nabo, nagiye mbaha opportunity yo kugira ngo bagire impano zabo zigaragaze. Abo bana ndabashimira cyane bashizemo muhati. Icyo muraza gukora abakunzi wa Drum Junction, muravuga se ese aba bana barashoboye cyangwa ntibashoboye? Ladies and gentlemen, umubyeyi unkurikiye muri kano kanya, ndabizi hari abana benshi cyane bakunda Drum Junction, abanyagasani, abamama, ariko icyo ngusaba niba ufite impano ya comedy, reka kuyihererana. Come and dusetse abanyarwanda. Abanyarwanda dukeneye gusetka. Kandi si wowe wonyine, by the way, ni udashaka gusekaza. So reka turebe aba bana muraza kumbwira niba bashoboye. Jya kuri Facebook yacu ni The Ramjan Show, ubundi utubwire niba bashoboye. Ubundi ndagaruka mu kanya. Bafite umutumirwa uyu munsi ni Kaga. Yewe semva umutumirwa w'uyu munsi, ntabwo mvuga byinshi cyane. Don't go far from TV, The Ramjan Show kuri Lemigo TV. Wow. Ikaze muri The Ramjan Show, murabizi ko today it's about talent only. Nkuko mwagiye mubibona kuri Facebook, kuri page ya The Ramjan Show, twagiye dushaka abantu bashaka kubona ayo mahirwe kugira ngo basetse abanyarwanda. The Ramjan Show ni ikiganiro cya comedy giteri ngabo buri muntu wese ufite impano yo gusetsa muri rusange, mukaza mukadusetsa, ibintu bikagenda neza cyane, ubuzima bukendereye. Ndi kumwe hano n'umuntu umwe nawe yarabyifuza cyane. Amazina yawe witwa nde? Nitwe Ryam Kretien. Ryam Kretien, ariko izina ryari rivuge neza mu Kinyarwanda mana. Ryam Kretien. Marahiyo. Okay, Etienne Ryam Kura, makuru yawe? Ni meza cyane. Usanzwe ukora comedy cyangwa mbwira? Ni ibintu bindi mu biri mu marano maraso nk'uko ubibona. Are you serious? Yes, I'm serious. Okay, mbere yuko tujya mu buhanzi bwawe, wani ya commenting, kivuga kuri The Ramjan Show. The Ramjan Show? Ikigaragara cyo ni uko ewa nutazi guseka agira gutya nyine akikira igitagaseka, kuko walai ukora ibintu byiza cyane, kuko abapeti benshi baragukurikirana
sibyo so turi muri talent ufite impano yawe jya kuri Facebook yacu nyandikira inbox ubundi ugaragaza impano yawe muri kano kanya ufite iminota ibiri yo kugaragaza icyuzi muri comedy yes urakoze rero ramjani kuma umwanya ariko naga ari umwanya nako ni nka kanya gatoya kuko iminota ibiri ntago ari myinshi cyane nanone ni na mikiya cyane ikigaragara cyo nuko mubona ino krima nyine uko yabyutse harakonje cyane ariko nko mu rugo nimba uba wabyutse haraye akahunga birumvikana kame munago mwahita mukamena akahunga ugomba kukarya ugatujya kota izuba kugira ngo akahunga kaze gushyuhera munda sibyo icyo ndicyo nabanje kukubwira ramjani ni byinshi nzi cyane cyane nuko ama iminota mikeya nk'ubu ngubu naza kuzanira ibikoresho bimwe na bimwe nka gukora pratique kuko ubu ngubu sibyo ko numuhogo utameze neza GNDB ntikimanuka ndavuga kamukaru okay ubwo bivuze ngo rero ni byinshi nzi ubwo ibyinshi nimba ushaka ko nzabikwereka mfite ama gestes ngomba gukora nzidense nyinshi you know I don't know you don't know pourquoi you don't know emba wihangane mva nzi ndimi ariko kumenya byinshi nabyo biba byiza kuko nubwo twamenye byinshi byakoze ibyaha byinshi bituma abana bibamba nubwo Yesu bibambwe mu hagati burabisambo babambye hagati ya Yesu byare byakushije ariko nanone dufite nibyiza byabyo kuko bigenda biyobora abantu beshi bino byapa biba biri ku mihanda ni byiza cyane ariko nanone nubwo byinjiza amafaranga ibibuga by'indege ibibuga bya football ni byinshi cyane sibyo uri kumva wongeze nako ni ukuvuga ngo nubwo byinjiza ayo madovizi byatumye Imana irimbura iki Sodoma na Gomora ibyaha dukorera muri ino sasa Ramjani nubwo Ramjani uri umusore w'ibigango nubwo utandusha gatuza uri kumva avuze neza mana Imana nuzagikora ibyaha izagikubabarira kuko uri umunyagasani abanyagasani peace rero ubwo nawe ubutaha tuzaya dukomeza tubonane uko mubifuza ya rakoze cyane Etienne ukoze ibintu ratuvanga vanze raducanga canze uzaducanga ubutaha nta kibazo kabisa I'm ready Okay, imyaka yawe ufite ingahe? 21. 20. I say this. Zari ndanga muntu turebe. Iranga muntu se. Oje se ugaba. Oya, naga rugoba. Ah, ufite ingara gu cyangwa ufite umukobwa? Mfite umukuzina. Eh, wana nakuzina wawe man. Oya mbana na Mary nyine na father nuko ufite umukuzina warumbaje. Wicuti yawe. Oya umukuzi, umukuzine? Umukuzine wanje nyine kuzine wanje. Okay. Urakoze cyane. Gira abantu babiri usuhuza. Ba petit frère banje bose na sister wanje umwe mbira witwa Serine. Si mwiza? Eh sana ari. Ni inzobe itari inzobe cyane. Mfata musiki wawe Serine umugeranye na mukama na Beyonce ninde mwiza. Yawe tata we. Mukama na Beyonce. Mukama na Beyonce na yamurya. Ndwa mukama na Beyonce ni mwiza. Sister wanje ni mukobwa jana niko twamwise mu rugo. Sawara ko munsurize saba nacyo kugira amamagari kuri nimero ni wona guhamagaje 00 karindwe okay thank you very much so nimuje kure turacyari kumwe namwe don't go far from your tv mundi siganiro dram jan show kuri lemigo tv nsiganiro cyaba jeune abasaza abana ni kiganiro buri wese yakwiyumvamo ntawambararikiye kugikurikirana kuri lemigo tv Imana ya Abanyarwanda. Man, witwa nde? Nitwa Niyonkuru Gustave. Oh, witwa? Iradukunda Steven. Steven, muravukana cyangwa muri impanga? Iyo birebye neza ubona turi impanga ko ntago turi impanga. Ninde wavutse mbere? Haciye mama segonda birimba ndaje uyu nguyu naba bakurikiyeho. Mama hari habuze gatanga byaro wa gatatu. Ubwo ngubwo turi kumva atari amakosa. Muri impanga? Turi impanga twaziye rimwe ce sont les vrais jumeaux parce que pour en attendre vous n'avez pas il n'y a pas d'odeur cya du français cya kera cyane babandi batwigishaga cyaranakunaniye kupa kupa et ni chic dumbe doro icyo cyarakunaniye moncheri okay wabanje ni wowe mukuru wabanje ni ngiye serious nubango ravutse hashize nk'iminota nka 30 mama yari yatashye barongera amugarura baramugaruye arongera byaru uyu nguyu undi wa gatatu byagenze bite undi wa gatatu nararebye nsanga ndi hanze mbona bazancura mukubita urushyi undi wa gatatu ariyo ari kazaza azaza na resepase ibyangombwa byose arabibonye mituweriye mu rugo papa arayikoresheje ni ukuvuga ngo ubu ngubu ibyangombwa byose byo kuza ku isi y'abazima arabyujuje okay murakoze cyane abantu mureba hano rero ni impanga ariko ni impanga
ni impanga nyine muri uduhanga. So, ladies and gentlemen, tujye kubaho umwanya muri kano kanya tugeze impano yabo. Ewa, umvatse. Urabona wa mutipe? Wa wundi wo kwa Karangwa. Yagiye gutereta wa mukobwa, wa wundi wo kwa Ntuzi. Amugezeho yari yaravuze interekani kure makanda kwaje ngashira hangana kirida ngabona yuko mvuye kujya inyama handi muri muri ki muri hotel hotel yo kwa Karambizi noneho ageze imbere y'umubabi ndabyumva umubabi yewe data we umubabi umubabi arangije amukoma akantu intise sheri wabaye ute ko mbona byayogaye ahanga ku munwa wari twa tuntu intisomo tipa anja kurayo kwa kundi gucya bano ufite pinya kumenyo nde ngewe wowe se bimeze ute yese ari pinya mfite kumenyo reka turebe cyakoze ngiye kimesura mba ndi nacyo amamesa nangahe se amamesa se we wagiye mu isoko wayabura ahubwo weho tuza mbanze nkubwire urabana kumwe abakobwa babagenda bameze gutyo bameze gutyo ngo babyite kurasinyoni kurako kantu warukazi kurasinyoni ba kurasinyoni kurasinyoni iyo niyo terimi igezweho bafite itapito hahandi n'umwana mutoya wabibwiye nyina turi amukobwa ari mu biki kumbi yari ari kurasinyoni nasinyire gutya gutya gutyo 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 arasinyoni arasinyoni azirasira si kinyoni kari ibiremwa bya nyagasani ndabizi shasha nyagasani kumwe n'umunyaga sani ariko ndirimo murayizi se nyagasani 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 wangize umusani undi ndi cyacu busambanyi nako nzi ngenyine nako ako gasita yuroko bajya babita gafista agasita yuroko nyine narinzi okay sa nyagasani turi abakozi b'Imana haleluya haleluya don't go far from your TV to Ram Junction let me go TV yitwa Steven yitwa Gustave ushobora kubatora jya ku rubuga rwa Facebook yacu The Ram Jan Show wandike mongo Gustave cyangwa impanga ubite impanga barashoboye mwabonye ko turi kumwe kandi na Etienne nawe nabandi benshi batandukanye don't go far from your TV thank you for watching The Ram Jan Show nyagasani ugise umusani wankuye ku cyaha cy'ubusambanye kera nkibera kisangane nakunda gucoma marijuana none kiva okay murakoze cyane bari abana ko mwabonye ari batatu hari bamwe b'impanga very crazy harimo nundi niba nibeshye reka niba nibeshye harimo Etienne hakaba ya mukuru Etienne hakabamo na Gustave hakabamo ndetse na Steven ese urakeka ko bari abana bashobora kuba abakumirian niba ubona ko babishoboye please niba batabishoboye ntimuze kubatora abandi bifuza nabo kugaragaza impano zabo genda kuri Facebook The Ram Jan Show wanze ulikinge numara kulikinga wandikeho unsawe niba ukeneye kuririmba uraburetse ariko niba ufite comedy muri wowe aho turi kumwe right nabwiye ko mfite umutumirwa uyu munsi reka muhamagare kuri telefone none yangira iheri kankoreshe bluetooth allo Hello. Uri he? Ndi mu Kagarama. Kagarama kae? A Nyanza. Karembures? Waje gukora iki? Anaje gushaka yo mata. Seko numva kuvuga nk'ufite injugu. Mukano. Ngande kurya. Wicaye kuri po. Ibyo subibonye telefone yanjye rega irimo dushe na toilette iri guhita ikureba nagatanga ikindi atari dushe na toilette none se washaka ngo habe mwiki gereza akwiyame sawa mane kundinde mba thank you nyakuba urire neza ni wowe cyangwa ntegereze ndi by the way oya ntabwo nabyemerewe ni wowe cyangwa ntabwo ari wowe serious are you the one ni wowe cyangwa mutegereze undi oya ntabwo ari wowe oya neza atari njye igeye igeye ndambeye peti wakuze n'ikibwene
Ikibwana urakize? Ibwene. Ah, nakize ikibwana. Ni wari ku ibwene rya mbere none nakutse ni rya kabiri. Ujye ubeshya abantu ngo ufite imyaka ingahe? Imyaka 10. Imyaka 10 ni umwuka kuri bijigo ibi na muzika ikase ugakuka. Peti, ushobora kuba peti ufite imyaka turebe. Ndanga muna wiri he? Ekare umbwire. Eh. Umusirikare. Yari kuri patrouille. Patrouille. Ninjoro arinze. Umuhungu yitishwa adafite indangamuntu. Amasabye ngimi indangamuntu yawe ndebesha. Umuhungu arinze. Ugera bigara ko kantu keza. Ngimi indangamuntu yawe se. Niko sha zana indangamuntu yawe hano sha. Umuhungu arinaga ati yasha. Umusirikare. Yamukubise urushyirumu. Uramukara gahita zana indangamuntu. Dore ngiyo identity card yanjye. Dore navukiye dore Nyamagabe rwose, ubundi konseye wacu yitwa Gitifi, ubundi Mushubati, kuko ari aka gasoko ka centre yitwa Karembure. Ntabwo nagwabaho. Ari agasoko mu Gasare, ibyo zina we rya rinjimisha. Aba no mu Gasare n'abashuje, ibyo zina gusarira nshimisha. Aba mukubise urushyi. Mukubita urushyi, arikaraga nawe ngo uce. Aba kuyemo indanga. Dore imbabare. Ndindangamuntu ariko rwe. Ubwo yazize iki? Yazize gufunga. Burya kutigabira gatsindwa adera. Amukasi umukobwa basanisira. Ariko bigaragara ko ukomera abandi bana amashyi. Kuri umuswa ukomera abana amashyi. Aplodise give rap to Ramjani yakoze. Ugatanga amashyi. Applaudisse pour Benjamin. Ben Nazmin suri he man. Cyo kosa nabeshye. Nubeshye seriously. Nazmin ndi mu rugo. Ramjani buriya ngiye kumushyira on air. Ramja. Konye nari Nazmin niyo ndora. Kurema akaboko nanjye nkunye mutureba akanini. Byozanye se twa twayipanze. Kuramo wabajije aho narindi nayindi kuri iyo ndora nawe kuramo turebe ariko ben tuzatuvugisha ukuri ngwino hano igera hino ni iki kintu kigaragaza ko uyu ndora ni iki cyazamutse mwabana mwumbabarire uyu mupira ndufasha kuri portemanto mana we niko ntago andangira ahantu habisombe ko nifite imifuko hano gira gutyo rebe dore ikoti ngenda guza ikoti urumva rihisha byinshi kuramo no akamara irebere ntabwo ryarenga hano akabwo karaza twetuladia nako tujya gaguzwa mana Imana kwakire mubaye nukuri wari wicaye ku gituro harya eh mbyira ukuntu wari wicaye hehe mukanya nayinditse ku gituro abana bakajya bavuga ye urapo serious wari wicaye ku kiro nyagituro eh yes we nitarawo gurica kangusengere banza waturi ibyaha byose umaze gukora mu minota mikeya cyangwa nibyo wakoze mbere gature mana wature biri serie kuko ushobora kuba mana babarire kubera navuze amagambo kandi yagutunze ikindi kandi Ramjani aje gute mu kwicuza kwawe muri no minsi nahuye na Ramjani afite amafaranga 40,000 ariko ano yari yakuye ahantu yari yayakuye inoti imwe namaze kunyishyuza ahantu yari yayakuye yagiye mu ikofi yanjye nyibereke nkahita murira yagiye mu ikofi yanjye 40,000 byanjye na wa wundi ngo ni enjika yatwayemo 10,000 ariko shano kuri kanga mbyiza kuri benja nange mfite ishimwe uzi ko naje gukora ikiganiro ubushize hano mu ikofi harari mu giceri cy'icumi ariko reba amafaranga nyine nibitangaza by'Imana ubundi se wayabona utu niko akuntu nyankubwira mu nzira z'Imana ziruta imyenge ya supaneti kandi Imana yagusize ku cyapira gutegera ehe iyo gusize ku cyapira gutegera yesu we ndagushimira cyane kuko wampaye amafaranga aruta abantu bari kundeba bravo amafaranga mfite mwa yari 20,000 asigaranye bibiri ariya mwabonaga ntabwo ari amafaranga ven ngambwira ya story vavu astoria cya gicumba ah la rodanega ni sere ko ngiye bankuyone
ngo nige cyumba ni munye ngo bagiye kwiba abapera kwa Mugande. Mugande mu Mugande cyabaho? Eh. Munsuriza abana. Tuko twabanye Mugande. Umwarabanye. Ubuze babuga hari Mugande sutaravuye Mugande. Ni nka murokore hari murokore sutajya mu rusengero. Cyangwa kongomane bayitwa abitwa abana. Murokore haraba bararokuwe na za primus. Are you serious? Ari wa muhango. Cyane. Nonso urashaka kuya wa mutipe curuza mu butike yanyu witwa murokore aranywa? Ataha! Yaga! Atazakwibabongo eh tubigira ibanga murokore baturacyari murokore. Aza kwiba noyo nane igicumba kibwire mu nyo ngo ndimbwurire bo sigare nje chama pero kabaka utoraguri pe ipera. Nono eh arure akipera ryambere. Ryambere. Imo myaka bakabira rifata. Urabara ribonye. Irya kabiri ubikenda urya irya gatatu ajya kuri cyabenyerera yikubita singo pa igicumba kirakabakaba gikoze hano ku matama ndakivuga ye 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 wari uzi ko ikibuno cyafobaganye ye akoze hano ku kibuno ye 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 n'amatama yabyinshi ntibwari kugira ntiyabonaga yari gukabaka abasaga akabona bene nsaba urakoze cyane imana ikwakire so reka tubashimire wese nakire mu bayo urashaka kwakire mu bayo ushobora kuvuga ngo imana ikwakire mu bayo ugasitara uvuye muri studio ukayasanga ni wese kwitaba imana ni icyaha abwira ngo imana iguhamagare ntuyitabe no kugira ngo satani aguhamagare ntuyitabe wahitamo iki byose ni bibi kwitaba imana ni bibi kwitaba imana ni byiza ariko nanone urayitaba ukagenda iyo ugiye gupfa ugenda uvuga none se kwitaba imana bihuriye ariko uzi kinyarwanda kwitaba imana bihuriye he no gupfa abapfa bose uzi ko kibavuga ngo bitabye abo ni abantu batazi kinyarwanda cyarahindutse kwitaba imana ni kwa kundi uba uri mu byaha sibyo imana ikaguhamagara yewe yewe beni reka kuzerera yewe beni dore bagusigiye ubugari ariko ugiye gucura ntuza wawe ntanze kumuvuga yewe beni imana ikaguhamagara igakura mwari amafuti yawe yuje uyitabye kwitaba imana ntabwo ari ibi bigenge hari ugupfa ni ugupfa nyine kwitaba imana buri munsi njye nifuzaga ko buri wese yakwitaba imana imana yaguhamagara ukayitaba ni ukuri mutabyumva nabi ariko kwitaba imana ni ikintu cyiza cyane imana ntabwo igomba kuguhamagara ngo upfa ngo amatwi yapfe ugomba kwitaba imana ikintu ni iki kimwe maze kubona ko abantu bahora bajya muri iyi studio bose baba batarengeje ibiro mirongo ine na bibiri ufite 32 ugiye kwiteranya n'abantu bose bakora kuri Migo TV ngoboka Claude afite ibiro bingahe navuze ariko weho ese nangize uvuze bose mbacyabikoza hari abantu ntabwo wibeshye cyane hari n'abajya bahagara hano ba perezida amakuru bose usanga ari ba enjiga ntabwo nshatse kuvuga wa muntu perezida amakuru imana imbabare ataza kunkuraho hari n'undi ukora muri celebrity show ntese wandusha ibiro ntumuvuge izina ntabwo nshaka kumuvuga andusha iki se akurusha byose iyi cyandusha uri hehe wowe ngwino ntumubwire hari nawe uramutinye oya hari n'abandi bantu batandukanye nkane se abakora siporo abo bose ni enje umva abantu bakora siporo nabo ikaze mu muryango w'abanyagasani kuko muri ba enje narirukanze kwirukanka no kudiyara please ibyo bintu byereke nongeye kuvuga iryo jambo umuntu atari yarya kwirukanka uzi ko ari bibi reka dufate akaruhuko gatoya ariko reka mbabwire gato ikintu kigiye kuza gikurikiyeho iyi ni indirimbo igiye kujyaho ni indirimbo mutazi ni indirimbo nshya ni indirimbo na Ben ubwo atazi iyo ndirimbo n'ubu ni version ni indirimbo musanzwe muzi cyane yahitinze ku isi yose murabizi ko ndi number one mu gushishura
ni metro abashishuze narayishishuye imana imbabarire namwe mbabarire nabanyirayo mbabarire so narayishishuye nyikura mu rurimi yarimo nyishira mu kinyarwanda iyo ndirimbo mugiye kuyumva ibafashe njyewe icyo gihe narinda ahantu muri amerika nanagiye nyine muri concert mitanyiririmba ariko hagiye havanga muri tundi dushusho tugusaga iki sente ntago nagiye yo mukwizera noneho bagiye mukwizera ndashaka rero kugira ngo iyi ndirimbo ibashimishe nukuri it's a new song maze igihe muri ngo indirimbo ishimishe na Berry ntago ayise akamuririmbiro gatoya akamuririmbiro gatoya nzali bugali na sombe na sambaza pembeni na sani kumukono Yesu we pilipili kumeza Yesu we ndakata ubugari mburye bye koze ku mijambo iyi ndirimbo nyituye abantu bose bafite intege nkeya baba ndibanuye kwifata n'ukuri ku Imana gusambara n'icyaha mwakwifashe ko bana ba mwakwifashe koko ngaho turirimbe twagiye nakwinginze yeya nukuremo inda ya Ramjan mana iguhaye umwana ntani sahaniye muzane nzamurera Wenda yaba chachana akarwana nurupfu wenda yaba ngunda igice cyakabiri wenda yaba ndabaga agacungura papa we wenda yaba katwa ropotie akatubumbira inkono nakwinginze nereya senderi akagira udushya twinshi wenda yaba temarigwe umustari mukurya wenda yaba korona ingufu akikorera imizigo wenda yaba kraptoni muko mbira baguteye ndagute ubundi yaraje roma inchira ya mbere anerinda nayikwepa inchira ya kabiri anerinda nayikwepa ari inchira ya gatatu yaje nkiya gatera abaneye ndangopi nange mitanyisama nigoja wowe uterinda gute amba afande rata arambeshera kabisa njeze muterinda ubundi nge mfite umurama guterinda arambeshera da none niba nibyo gushimbuza mwiyinda reka mbabarira wenda yaba Ramjan akajya natwariye sha
Oh, Lele, bye bye. I love you much and so much and much and so. This song yabashimishije ni ubutumwa twabaha ubutumwa ntimuze kureba amashusho njabira indirimbo irababaje sibyo ababaje nokure ndakwinginze nawe ariko warubabaje ya ibira ari abantu sha n'uryo bana barabana mu muhanda sibyo barabana mu muhanda n'usubize ngo abana bari mu muhanda n'ukubera iki nuko abantu nyine hari umuntu wicaye inabi ahabaza imbere ye amazi ko babaza imbere ye nyine ajya kwisanga byo ntago bizura cyari umwana sha Imana igufashe ariko uzisabira Imana ikomeze bibera umwana sha kuko ubaye umuntu mukuru kuko ubwami bw'ijuru buzajya mu abana bato eh si gitekerezo ariko abanyagasane ko dukundwa n'abantu benshi akiza umushinga aka kana mana tukafasha abo bana ariko mwana ngereka nkubwiza ukuri imyaka yawe ntago ita icyo gitekerezo cyawe ntago giturutse mu myaka yawe ni mwuka wera roho mutagatifu niwe ugusanze cyo ni igitekerezo hagati aho rero mbwira muri iminsi mikuru tubikikiye abantu rero ni wowe nazanye hano rero uzakwivuga byose eh ntabyo nzi ni wowe ubizi kubeshya nuyu dore mama dore nuyu Okay, so turi gutegura igikorwa cyo gufasha abana ndabizi ko abanyagasani muri hirya no hino abantu bakunda Drum Jam Show abantu bakunda abanyagasani muri rusange turi gutegura igikorwa cyo buri mwaka subizi ko kuri Christmas dukora igitaramo ntubizi imyaka myinshi ishize tukumaze ku minsi tukora ibitaramo bya Christmas so kuri inshuro none tuzafasha abana b'imfubyisha niyo mpamvu nakoze iyi ndirimbo yitwa Rare tugira ngo bari abana nyine hari abana nyine nabajije nk'abantu none sikuri hano ngo ntabwo nzi mama na prep none se waje kwisigute ngo uzajye kubibaza maho nakuriye wakuriye hehe se muri Ruferina niwe wakuriye nuvuga ngo mama wawe ni Ruferina na papa wawe ni Ruferina ngaho ibaze nukuri abo bana rero bose babyawe na banereya turashaka ngo tubafashe so abantu badufashe nukuri so far nari mfite aka budget ka miliyoni nk'eshatu ariko hari abantu bamaze kumpereza miliyoni imwe urumva ko asigaye ebyiri zabura mu banyagasani se ebyiri sanze gwe urafite aho cyanyandikira eh muradufasha naze nibabiri sani kumushaka muradufasha tugure hamburger ya buri mwana ye uziko bari abana koko batabe barya no kuri hambaga narakabaje nzabashiraho interview nabaje ngo wigeze ujya kuri hambaga imbigi hambaga ni ibiki nkabye ati ikozwe nyine mu bintu kuntu gutya na gutya ariko yanze kubyemera ahita kubwira ibyo nari kiri kumbwira ni byiza kuzaya batungura tukabagurira utuntu so tugana ku musozo rero nizere ko igitaramo se kizabera buretse icyumweru gitaha tuzagarukana ndabitangire neza igitaramo kiri guteganywa kuba kuri Noheli ariko tuzabamenyesha neza aho bizabera no kwinjira amafaranga ndetse n'ibindi bizaba birimo t-shirt zizagurwa amaseda zagurwa Drum Jam Show n'ibindi byinshi cyane ariko mwana kankubwire ndashonje byatareka twiganire ku musozo reka nsuza nanjye ntashuje abaswiti ati bari kunyica nono reka nsuze sweetheart wanjye Linda nizere kumeze neza cyane reka nsuhuze Simbi Ganza na mujama wanjye musurize Fabrice sibyo Fabrice nizere kumeze bo wicaye imbere good so Tita Keza Tesi mwese abana badukunda kuna Drum Jam Show baho mugisha cyane abadukwenye bari hirya hari abantu banyandikiye message nibagiye kuzisoma kubera ko byandenze hari n'abanyandikiye udupapuro abana bo kuri Eglise Universelle nukuri Babobete n'abandi nukuri niwe nibutsemo Babete nimusemo Vanessa na Niki n'abandi nukuri hari n'undi twa ngo wibabala n'abandi bala okay so suzu umuntu umwe tujyane ku musozo ni umwe ndabizi ni umwe ni urugo rw'iwanyu ugiye kuzana umuntu umwe unasuza umuryango wiwacu suza abantu ndakwemere ndagiye kandi suza abantu twate kumwe muri Christmas carols ntambaye neza shakomeza ndasuza umuntu wenyine cyo kuzanda suza muri rusange abankunda abahurikira ni ko ari bakeye ari mbarwa ni njyewe niko yibwira
Nana suzu umuntu bita Edimico. Edimico, Edimico hari nundi mu mama twa makwini. Usengera hari. Ego shano kwinda mushimira cyane. Eh nokuri niba kwina ari mukuru azamunkingira. Nakose imvuze nakintu mvuze. Sinkuze bareka gushaka n'ikibazo. Kwini? Angana gute? Chamurasenga nambwira mwana n'insobe. Igikara. Irombi. Ari we na Gaire ninde inzobe. Nago azigaele. Ari we na Esther ninde inzobe. Bose bara. Tanya kufuhira abantu ariko okay. Reka tubashimire tuzere ko butaha tuzatukumana. Asa kushingire nakubwira iki? Mama Queen, please uze ku mpera ubutumwa. Tsape cyangwa wakoze kuza? Wakoze na. Kangu munyenga. Baduheke twa. Bime kabiri gatatu. Uko batandukura one yawo. Welcome once again to the Ramjan's show on Let Me Go TV, of course. Good. Sawa. Aho. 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 Give us a chance. Woo!